uwo ndiwe nkunda kwivuga mu bikorwa cyane kurusha uko nivuga mu magambo. Bagutura intango so mucurure nshuti ya mwiza uraho urakomeye. Turatarama agati gaturika kandi kamere n'ibirimba tutereka intango tuyica umuzizi ntacyo bidutwara. Mbe ruhogo ruhotoye amahembe mu rw'imirizo rw'umuronko zikama imfizi y'inkoronko ishyamira cumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi. Inzovu nyamuri ntizunze umugongo kirazira kikaziririzwa. Mbe ruvumera mu nduru niyo sati isumba inka zirukara niyarukanika ndongozi n'indamutsa y'indizi Imana yigize inyamibwana n'ishyamu z'inyamagana. Mbe rwagiriza bigarama rwa mugoye isonga yasumiye iminega imutsinda ku gisagara cyandura. Yunga ruhimba no ruhimbarwa ku ruhembe rw'umuheti kaho umugabo utuma zijya mu itorero. Ufite umukunzi? Umukunzi ndabafite. Urabafite, ariko muri benshi harimo abakunzi ba TV9 Rwanda. Iki ni ikiganiro The Talent Cage tubagezaho abanyempano bagiye batandukanye. Wowe ushaka kutugana, ushaka kwamamaza kuri TV9 Rwanda, tugane twamamaze ibikorwa byawe. Nimba ushaka amafoto meza agezweho, nimba ushaka video nziza, nimba ufite ibirori, icyo nakubwiraga na Shivanova Entertainment babe bagufasha muri ibyo bikorwa byose mvuzaho haruguru. Reka nongere ngusabe aho uherereye ku mpande z'igihugu zigiye zitandukanye, abe mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, ngo aho uherereye hose udukurikiye ikiganiro Talent Cage, kora share, subscribe and like. Reka rero kuri kamera za TV9 Rwanda mu kiganiro The Talent Cage murabona ko twakiriye umunyempano wo kuri uyu munsi. Reka muhe umwanya atangire abibwira anabasuhuza. Umwanya ni wawe. Ndi muhinda ndekwa rutikinga w'umwanzi umwami ngirumene icondo ry'abatagira umuco nk'aba bantu banani intwari zitaruhana inzora ku mukondo. Guma. Nanjye rero sinari mbibwiye jewe ndi inkubito y'imanzi rwa mucyo y'inkindi w'inkwakuzi ku rugamba intwari birahira. Urumva ko tugiye gutarama bigatinda kuri TV9 Rwanda mu kiganiro The Talent Cage. Cyane turatarama agati gaturika kandi kamere n'ibirimba tutereka intango tuyica umuzizi ntacyo bidutwaye. Urakoze cyane. Wivuze gitore, nagira ngo none wibwire abakurikiye ikiganiro The Talent Cage noneho uburiwe. Uwo ndiwe nkunda kwivuga mu bikorwa cyane kurusha uko nivuga mu magambo. Mu bikorwa bigakurikira. Urakomeye, urakomeye. Uraho sengabo, sengabo baririmbura urakomeye. Urasumaniwe yewe rwa mucyo rw'inkindura urakomeye. Bagutura intango so mucurure nshuti ya mwiza uraho urakomeye. Bagutura inanga maze wumve nyiramibambwe. Bagutura ibisigo maze wumve umusizi bahati. Bagutura amajwi meza
maze wumva inganzo ngari bagutura umudiho maze wumva intayoberana gira so gira sine gira imana n'u Rwanda gira inka gira abana gira impagarike n'ubugingo uraho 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 uraho. Abakunzi rero ba TV9 Rwanda, murabona ko umunyempano uyu munsi atangiye ababwira ngo muraho usuhujije inganzo ngari, ushuhujije intayoberana, n'undi mukunzi wacu wese yumve ko yisanze mu gitaramo. None nyuma rero yuko ubibwira mu buryo bw'impano, noneho uri muntu ki? Kuvuga ngo ndi muntu ki burya biba bigoranye cyane kwibwira abantu bakureba. Abantu bakureba uwo ndiwe baba baramubona. Ndi umuhanzi gakondo, ndi umuhanzi ukiri gitari y'uruzungu n'inanga gakondo, nkaba ndi ku mukondo. Niba wumvise nivuze ko ndi ku mukondo w'Inzora cyangwa se ndi Inzora ku mukondo. Inzora ni itsinda ry'umuziki gakondo riririmba rikanakora ibindi byose bijyanye na gakondo kacu k'Abanyarwanda. Ni njye muyobozi ariko nkaba ari nanjye nyiraryo. Mu bisanzwe ndi umunyarwanda wujuje ibyangombwa. Ntabwo urimo ugera hahandi nshaka. Noneho umuntu urimo tureba arimo arumva ngo ni Inzora umunyempano, amazina noneho y'ababyeyi. Amazina y'ababyeyi nitwa Bana Bénoît Feronier, niyo mazina y'ababyeyi, ariko ayo bahanzi yo wayumvise ni Inzora. Abantu bakunda kumpamagara Inzora Bénoît, nanjye nkabyitaba cyane kuko ntawanga izina atihamagara. Ubwo bivuze ngo umukunzi wacu urimo tureba amazina uvuze menshi afata iryo ashaka, ngiye mise mfatamo Inzora Bénoît. Si ibyo se, bakomeze bagende gutyo, bagendere umujyi umwe babifate byose, ntacyo bitwaye. Yego rero utangiye ukiri gitari, wabitangiye ryari? Gitari yo nduwejo mu gitondo. Gitari nduwejo mu gitondo, reka hagati ahubwo reka mbe nyegetse kugira ngo bataza kujya ngo ndi kuyiyitirira. Fata ibyo nshoboye, fata ibyo narereshejwe, ndareba ko nabirereshejwe. Nkuko nabivuze ndi umuhanzi gakondo. Umuhanzi gakondo yibanda ku muco cyane. Umuco rero ntabwo navuga ko nkwize ejo cyangwa n'ejo bundi mu gitondo. Umuco narawonse, umuco narawose. Ubwo ni ukonka no kota, byumvikane neza. Ndawukurana kugeza n'ubu ngubu nkiwukora mu byiciro byinshi bitandukanye, byaba ibyo kubyina, byaba ibyo kuba umukaraza nkavuza ingoma, byaba ibyo kuvuga amazina y'inka, byaba ibyo kuvuza umwirongi, byaba ibyo gucuranga inanga, byose ngenda ndebaho, no kuvuza inzogera y'igare. Ubwo abakunzi bacu uri bushake ko wagira kimwe no muri ibyo bindi tubwiye, atari inanga wazanye hano cyangwa gitari n'umwirongi n'ubundi uri bugerageze cyane, ntacyo byantwara. ngano ufite ku munwa. Nyuma y'uko uzana rero inanga, ngaho bavuga ngo kora mu mirya. Nkore mu mirya y'inanga cyane rwose. Araseruka gitore.
kuririmba wowe mwari w'i Rwanda uri inganji ya mwezi ikizakubwira umwari w'i Rwanda arahangwa n'umutuzo kandi no mu buhanga arahanga ntahangarwa iyo aserukiye u Rwanda iyo mu mahanga abahiga ubuhanga kuko no mu buranga arabahiga bose kuko ari uwo kwa Gihanga ngoma ijana inangira kuririmba wowe mwari w'i Rwanda uri inganji ya mwezi iyi nanga mureba si ejo n'ejo bundi agatsinda no mu rukari yataramiye nkubito y'imanzi nimushyike mu byicaro byanyu muyitega amatwi buhoro buhoro ibabwira umwari w'i Rwanda erega imuzi kubarusha mwari we inangira kuririmba wowe mwari w'i Rwanda uri inganji ya mwezi burya uzajya hose ujyana u Rwanda ku mutima kandi narwo rusigara rugufatiye iry'iburyo iyo utambutse imbere y'imbaga ushinjagirana isheja abakurangamiye bose bati ni nyampinga w'urwa mwari we intangira kuririmba wowe mwari w'i Rwanda uri inganji ya mwezi inangira kuririmba wowe mwari w'i Rwanda inangira kuririmba urakoze cyane rero urabona ko bakunzi bacu murabona ko Bénoît abana Inzora arashoboye akoresha inanga agakoresha gitari noneho reka ngaruke noneho mu buzima busanzwe ubundi intoki nkacuranga inanga ukoresha intoki ugacuranga inanga ugacuranga gitari byose nyine ubirimo uruvuze ngo nkoresha inanga bari kugira ngo yenda hari ikindi ngikoresha kirenze kwicuranga no kwicuranga sinzi umuntu acuranga gitari umuntu agakirigita inanga urakoze ubu ngubu hari na benshi batari bakazi ariko bakamenya iyo noneho Bénoît noneho mu buzima busanzwe avuka he mu buzima busanzwe navuze ko ndi umunyarwanda ku itsitso nkavuka ku gicumbi cy'umuruco mu Rukari i Nyanza ya Butare hafi aho ngaho ni mu bikingi by'irembo bisohoka bigana iwacu bisohoka nako biva iwacu bitewe n'icyerekezo uganamo abenshi iyo babonye umuntu acuranga gitari agakirigita inanga bibaza ko ari ibintu byoroshye
ese kuri wowe byigeze bikorohera? yewe ntabwo byoroshye ariko biranoroshye cyane. Inanga iroroshye cyane ko ari umuco wacu, ntaho tuyivoma ntaho tuyitira. Iyo ikintu gikuranye ni nk'uko uzi ngo umunyarwanda akaza hava akagera abazi gutega amaboko akaba yabyina, n'utarigeze abijyamo umuririmbi yaratega amaboko akabyina. N'inanga rero kuko ari umuco wacu atari umuco mvamahanga, n'inanga buriya ushyizemo ubushake wasanga yoroshye. Ngita ko yoroshye nshingiye kuri icyo, nubwo yego abantu badakiranukira gukoresha intoki zabo neza ngo byorohe, ariko ashyizemo ubushake uwakenera kubyiga uwo ari we wese yasanga byoroshye. Bantu rero dore Bénoît atugiriye inama ifatika, dukoreshe ingingo Imana yaduhaye kugira ngo uko ni ukuri. Ariko yenda gitari yo yarangoye kuko nshobora kuba ariyo nakozeho mbere y'uko nkora ku nanga, ariko mu kuyikoraho byakomeje biza gake gake kugeza ubwo menye inanga ndanarunduka rwose ku nanga. Gitari ntarayimenya neza, n'uyu munsi ntabwo gitari ndayimenya neza, ndacyari aho. ubu byaje gute ubundi Bénoît nyine byaje gute gucuranga inanga? Sindi buvuge ko naryamye nkabirota, ariko nkuko nakubwiraga ko nakuriye mu muco nkawukunda nkawutora, n'inanga nk'igicurangisho kimwe mu muco wacu gakondo, byari ngombwa ko nayo numva mfite umutima wo kuyiga. Niyo mpamvu rero nashyizeho mu bushake n'umuhate nkayiga nkanayimenya. Ngayo nguko byaje. Ibyo watubwiye rero byari nko gusuhuza abakunzi ba TV9 Rwanda mu kiganiro The Talent Cage. Ubu noneho umwanya n'uwaye kugira ngo inanga noneho ikirigite nayo ikumve. Inyumva nkumve. Twari mito manyongawe, tukiri mito manyongawe, ngo igihe gaturagihinyana nyongawe, itwa tobanye gutwondo nyongawe, itwa mbaranyagi ngohondo nyongawe, ariko nihiza we nanjye wararaye. Ndagukundaga nyonga mama we, nkundaga ngukunde nyonga we, na rukundo rw'umwe nyonga we, ngurukundo ga ngukunda nyonga we, isurwe ejo n'ejo bundi nyonga we, warusanze giwacu nyonga we, waruvanye giwanyu nyonga we, irwose nuhurwa we nanjye wararaye. Iwanyu sewe nyirahamibambwe mama, iwanyu musinda rw'ejo mama, iwanyu hegandazi mama, bweramvura hose n'agatsata mama, naho ngaho iwanyu n'iwanyu nyirahamibambwe mama,
iwanyu erega ndahazi mama imwihima namushirarungu mama ikabuye ikajabana mama naho ngaho iwanyu n'iwanyu nyiraha mibambwe mama onindema onibere na teta kwakwiye gute akwiye gute garukote tengo miri mwahanyu koyimye mutaramubyara wahawe n'icyarweguri yaninyogosenye ikiribazayi mushiki wahawe reki zuba rizirananu muyahaga mureke ma umureke nanone mararo ya rutiruka nirutiruka impunzurwa mpabuka banyine ushoboye kuba intwari yego nyiriho ingoma wa rushingwa ntambara rushishingwa ntamba ni koko rushishima bamushisha ni koko rushishima ntambara n'ibitambwe by'imugogwe n'itubiki ngohe banyine Nyambo, ayi nyambo he, nyambo. Icyaminka cyanjyana, icyaminka cyanjyana, icyaminka cyamenda, icyaminka cyamenda, shange cyama nkabona inyambo, nyambo, nyambo, ayi nyambo, nyambo he, nyambo. Icyama kana karamaguru akamana kandi karamanyama ngo nkitumire ku mana y'uruyenzi
kazambuka induga yose kagendaho mu ruhango karenge gasoro na mutende kambuke kigoma na muyange kazajya imwima mushirarungu kitahire mu rukari kazahasanga inyambo ziteze neza yiga inyambo z'uru Rwanda ayi Rwanda we Rwanda u Rwanda rw'imisozi u Rwanda rw'ibirunga yiga Rwanda nk'uvuge ukuri Rwanda ayi Rwanda we Rwanda nkomeze ntayi nkomeze rwose abakunzi bacu baryohewe komeze ikirigite rwose inka canda ari inka rucyana mu nkubi nk'icyahinda inka irwagwa kwa gashumba umugore yagiye kubyaza uwundi ayiye wararaye nanone ayiye inka imwima na mushirarungu naho inyambo zatashye urukari ziracurira nkacunda zirasasa nkaryama zirakubita ibizuru nkazikubita ibizinzo ziravunja umukenke zikavumbura inkwavu zaraye inyawera iyo zeza amahembe ayiye inka imwima na mushirarungu naho inyambo zatashye urukari mami yakamane ziraguhunga yakanyankora inkora bikiniye musinga ntirusumba nkuko yakabari makabarasi iyo yanze akamango yanze akaneguro karubanda yanze kunywera ku iriba ry'inkanda ngo abagore baho bahafurira amahururu ziri mu rwagiriza bigarama rwa mugabo w'isonga iyo yasumiye minega imutsinda ku gisagara cyandura iyo yunga ruhimbarwa ku ruhembe rw'umuheti kamugabo utuma zijya mu itorero zirimo ruhogo ruhoteye amahembe mu rwimirizo rw'umuronko zikama imfizi y'inkoronko n'icyami iracumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi ngo inzovu nyamunini ntizunze umugongo kirazira kikaziririzwa ayiye wararaye nanone ayiye inka imwima na mushirarungu na inyambo zatashye urukari yemwe bahana ibari ku ngarayiba icyo ni mu ntebe munyitegereze ngarayibambe icyo ni mu nyobore ingenda bayoboza ngarayibambe inzira nziza igana amataba ngarayibambe ngwahingoza imigero
n'inzuzi mino ngarahayibahambe bagore b'inzobe ab'iminwa y'inziga ngarahayibahambe icyo nimunyobore inje ndabayoboza ngarahayibahambe icyo nimunyobore kwa Ndemarugamba ngarahayibahambe ngo Indemarugamba burya ntakwatagize ngarahayibahambe yamaye n'inka y'inyangamutsindo ngarahayibahambe mazampeti yindi imakabarasi ngarahayibahambe mazamani yindi ndatirwa abahizi ngarahayibahambe izuba rirarenze imwe y'abashumba inka z'iwacu ziratashye abiriwe iyo bari nyakuraha abimuhira bari hanaguraha icyuya mu gahanga dore umusura agiye icyuya mu gahanga umusura ashize urakoze cyane rero bana Bénoît Inzora ya gukirigita inanga ntabwo ari ibya bose, ni ibya bose ariko kubishobora si ibya bose. ariko buriya mu mvugo y'iki gihe baravuga ngo hari umuntu waragutanze mu gakino, hari abantu ba mbere bakirigise inanga bakagusumba karakumanurira bivuge ngo nawe hari abakubanjirije cyane benshi cyane benshi ni nkandi wakubereye icyitegererezo ku buryo uvuga ngo byibuze uyu muntu byibuze nzagera aho yageze ariko nanjye nzarengeho. narinzi kuba wabibonye kuko wampaye uburenganzira bwo gucuranga inanga nyinshi kandi buriya ucuranga inanga nyinshi hari ukuntu mu mutwe byikora izo automatique bikikora ugasanga uri kuririmba inanga z'umuntu cyane wiyumvamo. narinzi ko rero suko ntazi n'izindi ahubwo narinzi ko uri burebe nko mu muzingo maze kuririmba none aho ugahita uvuga ati ko numvise uririmba runaka cyane. niba wabyiyumvise neza nakunze cyane kwibanda ku nanga za Rujindiri. Rujindiri yari umuhanga haba mu ijwi haba mu mikirigitire y'inanga yari umuhanga ariko bidasobanuye ko n'abandi bose batari abahanga. mu by'ukuri muri Rujindiri niwe ndeberaho cyane urutoki niwe niyumvamo cyane ariko Sebatunzi Kirusu Muze Thomas Mushabizi ugitera icumu nawe aracyambera icyitegererezo. burya uwiga n'ubundi yigira kuri buri umwe wese waba urusha waba n'ukurusha uwo ari we wese. ndakeka ko n'umuntu ubona ko ari hasi ariko hari akantu ushobora no kuba wamukuraho. rero twibanze ku nanga ariko ntabwo ari cyo gikoresho gusa ukoresha ariko nicyo wisangamo cyane sibyo. ndagira ngo noneho urebe iburyo bwawe ubature nabwo undi muzingo uhari nabwo ukore mu mirya wibwire abaduteze amatwi n'amaso bari kutureba bana Bénoît ko ashoboye ariko unatubwira Inzora ni abantu bangahe aka kanya muhagaze gute? Inzora aka kanya duhagaze ku maguru yacu turemye turi abantu batatu baririmba abandi bose bakunda kubona mu itsinda rigari ni abacuranzi ariko abaririmbyi turi batatu. ku bijyanye ubwo byari ireme ry'umubiri ariko noneho
mu ireme ry'ibihangano. Ibihangano byo ni byinshi bishoboka ushingiye ku byo twakoze. Ibitarasohoka byo ni byinshi cyane ko ubwo iki cyorezo cyateye isi cyaduhaye umwanya nk'abahanzi bo kongera kwitekerezaho, kongera guhanga. Mu by'ukuri dufite ibihangano byinshi bishobora kuba birenga 10 muri studio. Ariko hari iherutse kujya hanze cover yayo, sinzi nimba yaba yararangiye. Mpaye iyo uvuze ya cover ni inkotanyi cyane twakoze mu nanga, ariko hari n'indi yaje nyuma yayo yitwa Ibanga ry'Inzora. Ubwo ishobora kuba itarakugezeho, urava hano uyimenye ntacyo bitwaye. Yakora mu miryango. Ahangaha rero ntibaze kumveba kuko nshobora kuba ntizeye cyane, ariko ndarusha benshi. Sinakwanze shenge, sinakwanze ntibikabe, no mu ndoto sinabirota. Oyi wanjye ntibikabe, no mu ndoto sinabirota. Oyi wanjye ntibikabe. Humura amahoro yanjye, uko bukeye niko rugwi. Iransigaye nibaza icyabiteye gituma ngukundu rudasanzwe mama. Sinakwanze shenge, sinakwanze. Burya Imana ikora ibyo ishaka, nzayubahira urwo yampaye ngo ndugukwiza umubiri wose, kuko ntagukunze yamana cyane mama. Sinakwanze shenge, sinakwanze. Ibitotsi biba bike ngaceceka, ngo ndora amaherezo y'ibyo bintu. Umutima ukahanga ugatera cyane, binyibutsa urukundo rwanjye nawe mama. Sinakwanze shenge, sinakwanze. Sinakwanze yo, sinakwanze mama, sinakwanze. Nizere ko abatakuveba nta wakuveba kuri gitari. Ntuwambye bazaza ndushe wa mugani wawe. Mukundwa nkugurira iki, wumva cyakunyura umutima.
se nyigurire ubona hakubereye umora ku mutima ahari wenda njye ndi mu nzira uko iminsi igenda ndabona amatajya arahangiye ntacyakubuza kwihangana nyuma y'iyi myaka indwi ishize unanirwa amezi ubuzima butangiye ndi hagati y'indabo n'inyoni zo mu kirere zitagira urusaku aho niho nituriye ndabona ibiti bituje nakumva umuyaga uhembera nkagira ngo ni wowe unkoze ku mutima ndabona imvura ibuditse wenda ejo bundi izagwa twuhire za ndabo zisobetse urwo twabibye kakayuzi ko mu rubibi kateranije data na so nabimenye mu bisakuzo nza no gusanga ari impamo usitazwa n'utuntu dutoya uko totera n'ibigari intimba igasaba imitima urwango n'inzigo mbega kapfaga iki by'amazi iki kutajya imbizi byasize iki ntacyo dupfa iby'isi n'ubusa twapfaga iki twapfaga iki by'amazi iki kutajya imbizi byasize iki ntacyo dupfa iby'isi n'ubusa twapfaga iki urakoze cyane rero Bénoît, reka noneho nkubaze ikibazo cy'amatsiko. yego Ufite umukunzi? umukunzi ndabafite. Urabafite ariko muri benshi harimo cyane. Okay, noneho reka ngusabe. Ufite igiceri cy'icumi, ufite ijana, ufite n'icumi. Okay, nta kibazo, reka ngusabe noneho ubinyemereye naba ari n'umuntu uzareba ino interview yacu ushyire gitari hasi ukoreshe noneho ijwi ryawe. Ijwi gusa. Muririmbire byibuze ze ko mu kanya ari indirimbo uririmbye ngo ibicu bibuditse ngo imvura ngo hagati ngo turabo sinzi. Ubwo noneho byibuze ukore mu muhogo. Ndaririmbikira ariko uganisha kuri uwo muntu noneho ngiye ko muri benshi harimo umwe. Mu ijana harimo 10.
mu 10 harimo harya ubu muturiye ihe ndirimbo ra wayinyibukije nyibutse ngerageza iyo uza kunda ikunda cyeka ibyo akunda urabizi ibyo akunda ndabizi ariko uyu munsi nshobora kuba ngiye gutungurana nkazana ibindi ataramenyereye urate tutere n'ejo bundi usesura umudendezo wumva kudatezuka ku ntango iterura babiri ntakiruta intango yacu intango nziza intango yuje aho gusesa igasendera we uzi ko ku ntebe y'urukundo mpora mpatetse nkigutegereje guseka kuvuza ubutwenge sugutemba imbere y'inkingi Imana ikwegamije ubishaka igira iheru ntibushaka uheze impingu kivuza impundu nuhetura ugaruke hino intango yacu tuyiyegayeze uzi ko ku ntebe y'urukundo mpora mpatetse nkigutegereje intango yacu intango nziza intango yuje aho gusesa igasendera we uzi ko ku ntebe y'urukundo mpora mpatetse nkigutegereje urakoze cyane isaha ndamutahije aho ari uramutahije nubwo ntamuzi n'abatanze ariko ushobora kuba ni indirimbo irimo ubuhanga ijimije hashobora kuba harimo amagambo atakumva byibuze fata nk'amagambo nk'atatu ubwo se hari uyacocagura hari icyo udasobanukiwe navuze ngo uzi ko ku ntebe y'urukundo mpora mpatetse nkigutegereje ashobora kumva ngo uratetse akumva iby'iki genda kumva ko utetse oya guteka bya gitware ni ukwicara ugategereza umwami burya ntabwo yicaraga yaratekaga ku ntebe ubwo rero niba mvuze ngo ku ntebe y'urukundo ndacyahatetse nkimutegereje ni ukuri yumve ko mutegereje yumve iyo ndirimbo wayishyira muri gitari cyangwa mu nanga iyo se ni mu majwi rero bakunzi ba TV9 Rwanda ndabasaba ngo mukore subscribe kuri channel yacu kandi nawe muntu aho uri ufite business ushaka kwamamaza utubwire tuze tugukorere video twamamarize ibyo ukora byose tube twabitangariza abanyarwanda muri rusange rero tugikomeza kuganira n'umutumirwa w'uno munsi ari we Inzora Bénoît murabona ko arashoboye kandi ntahigwa ntabwo beshye twese turabadahigwa yego nta nubwo twahigana ariko n'uwaza mu ngamba twatarama Bénoît rero agize gutya yisanga muri gitari yisanga ku nanga ariko watubwiye ngo n'umwirongi urashoboye nakubwiye ngo nta gikoresho cya gakondo ntashoboye na kimwe keretse ikidahari n'inzogera y'igare ndayivuze mbere navuze ngo urebe iburyo gusa ndakubwira ngo urebe ibumoso noneho uzane umwirongi ntabwo uri hano hafi ariko kuvuza nta n'igikomeye kirimo noneho Bénoît reka tugaruke mu buzima busanzwe gucuranga gitari gucuranga
inanga hari ikintu bishobora gufasha umuntu mu buzima bw'ino si tubayemo? hari ahantu mperutse kubivuga nk'icyo kibazo, ariko nshobora kuba narakibwiye bake ubu noneho ngiye kukibwira benshi. Hari mu nama y'abavuzi b'umutima n'ubwonko, bimwe abantu bita za stress n'ibindi nk'ibyo, rwose bayintumiramo, utanajya ngo ni hafi aha, ni Bwotamasimbi. Nagiyeyo kuri Zoom ariko njyayo, njyana n'iyi nanga yanjye, njya kuri Zoom barambaza, abaganga b'abahanga rwose bakambaza ati ese umuziki wawe gakondo ukora bite uhurira hehe n'ibi bintu, ariko nagira ngo sinashaka kubivugaho cyane, ahubwo nashaka kuvuga umumaro, icyo umaze birenze. Ngiye ngufata nk'umuti, ni umuti utuvura, umuti ukuramo stress muri twebwe. Uburyo nta n'umuntu uririmba ujya upfa kurakara, wari ubizi? Ni umuti w'uburakari buriya, niyo wankubita urushyi nahindura ukakubita n'ahandi ariko nkicurangira. Rero ni umuti muri rusange. Ikirenze kuri icyo kiruta kuba umuti ni imbehe ikugaburira, ni imbehe igabura. Uraririmba ukarya, uraririmba ukishyura amazu y'i Kigali, ukaririmba ugatunga umuryango, ukaririmba byinshi cyane. Nawe urabibona ko nta nzara yanyishe. Covid we ntabwo yakugezeho mu rugo? Ntabwo yangeraho kubera impamvu ebyiri. Ku ruhande rumwe rwo kuririmba nkarya no guhembwa yaba yarangezeho, ariko ku mpamvu zo kubura umunezero byo ntabwo bibaho, kuko niyo waguma mu rugo uricara ukicarana na gitari yawe, keretse unshyize ukubiri n'iyi gitari cyangwa unshyize ukubiri n'iyi nanga, niho umunezero wabura. Naho kumbwira ngo ngume mu nzu gusa n'iyi nanga, ubwo ubu nshyize igorora ahubwo. Umuntu aba aguhaye umwanya cyane. Tugarutse noneho kuri groupe Inzora, ese amaproje yanyu yifashe gute? Amaproje yacu ni menshi, abantu barayareba barayakurikirana, ariko ntavuze ibyarangiye, reka mvuga iby'ubu dufite ibihangano birenga 10 nk'uko nabikubwiye muri studio, bizagenda bisohoka kimwe ku kindi. N'ubu ngubu nuko mbona abantu basa n'abahugiye mu buzima busanzwe kubera iki cyorezo, harimo n'ibyarangiye umuntu yakabaye yabaha kimwe, ariko n'igisa n'igihwejemo bukeya bazatangira kubibona kandi bisukuye bisa neza. Bivuze ngo noneho umuntu yenda wumvise Inzora bwa mbere yazibona gute, yazibona he? Umuntu wumvise Inzora bwa mbere nabanza akore subscribe kuri TV9, namara gukora subscribe kuri TV9 ahindukira ajye ku Inzora Bénoît, naho kuri subscribe, narangiza ashyire muri comment ibyo azashyiramo nzabisoma, nashyiramo ni nimero ye nzamuhamagara, nananyandikiramo ko nkeneye azambona, nzamukurikirana mu ambone, cyangwa se ajye ku zindi social media platform, kuri Twitter yanyandikira, kuri Facebook yanyandikira, kuri Instagram yanyandikira, hose yifashishije Inzora Bénoît. Murakoze rero bakunzi bacu, murabona ko Bénoît kuri gitari n'inanga no comment biraho. None batubwiye ku nanga, noneho gitari yo byaje gute? Gitari ni ukwihiringa ni amasomo. Ni ukwihiringa. Ibyo ari byo byose, iyo ubana n'umwana wawe uramumenya upfa kuba wamubyaye. Nanjye rero nguze gitari nkabana nayo, kuyimenya byabaye nk'ibinyorohera, ndagerageza nkacuranga, nubwo yo ntabikora cyane nkuko nabikora ku nanga, ariko wabonye ko mpfa gukora mu kevu. Ubirimo neza. Noneho reka tugaruke kuri gitari noneho nyirizina. Gitari hari abandi nabo bakubanjirije, kandi numvise indirimbo urimo wibandaho ni umwimerere wa Kinyarwanda, n'indirimbo za Kinyarwanda. Ese no hanze ujya ugerayo cyangwa wibanda ku ndirimbo za hano iwacu?
nibanda kuzi iwacu kugera hanze ntabwo nabishobora cyane ko nkiri umwiga ariko buriya nabyo ndacyakomeje urugendo nabyo nzabigeraho cyane rwose nta kidashoboka. uko rero urimo ubibona turi kugana ku mpera y'igitaramo twagiranye ariko ntabwo twagenda gutyo gusa uko twiboneye kandi tugufite. Gitari rero ukora mu mirya ariko nanone nyuma turi busubire aho twahereye ni ku nanga. Hari inanga indirimbo bita kamananga njye niyo ngusabye kuri gitari nyine nawe bonus kuri gitari aiwe mukama bana iwe disi mukama bano nyabusa mukama bana iwe shenge mukama bano aiwe mukama bana iwe disi mukama bano nyabusa mukama bana iwe shenge mukama bano iyo ngutekereje iwe ndi mu misa nsenga padiri arigisha iwe singira icyo niyumvira iyo ngutekereje iwe ndi mu nzira ngenda nenda gusitara iwe nkunda mukama bano aiwe mukama bana iwe disi mukama bano nyabusa mukama bana iwe shenge mukama bano nzagura radiyo iwe y'ibihumbi 4 cyangwa se 5 iwe niguhe mukama bano nzagidakara iwe cyangwa se California nzajyana mukama bana iwe nkunda mukama bano aiwe mukama bana iwe disi mukama bano nyabusa mukama bana iwe nkunda mukama bano. urakoze cyane mukama bano njye nari nzi ko bw'igikomeza ino juru rikeya iwe ngwino gikundiro bwiza budashiriro raiwe nkunda mukama bano nkundi ukimbagira iwe ncunda zisabagira umucyo n'uburanga iwe simbi ryo ku nyanja. urakoze cyane rero dukomeza ngaho egura inanga turi kugana ku musozo. oya ariko akenshi iyo umuntu asabye uramuha.
yarwanye cyane yabyirutse neza yarugina yabyirutse atsinda abyiruka tagira amakemwa kandi nguyo tagira ubwoba mu mabyiruka ko yishe nsibura kandi nsibura n'umukweka bego atsinze senkundiye amutsinze no kwishovu yiwe mbishibishe zenda kurwana manahaye niba mbabeshya mubaze mbishibishe mbishibishe uwo nguwo wa Rwakadigi zenda kurwana manahaye Rwanda yaje umucyamo kwa Nyiramunga yaje umukingo wo kwa Nyiranzage zenda kurwana manahirwa ngo ageze ibwami ku Karubanda yarapfukamye maze akoma yombi zenda kurwana manahirwa ngo abwira Musinga rugwiza kurinda ngo usabye umurera zenda kurwana mana nawe Musinga rugwiza kurinda tukunsabye umurera ari igiseke cyanjye zenda kurwana mana atunsabye umurera ari igiseke cyanjye kunsabye umurera wa Nyange zenda kurwana manahirwa hora none zenda kurwana manahirwa ubwo bwari ubusabe bwanjye rero ngaho nawe noneho twatangiye usuhuza wibwira ugiye kugira ngo tugiye gusezera nubwo mu gitaramo ntawe usezera ngange rwayumba mbere uko gona zikuka mbere uhogo ruhotoye amahembe mu rw'imirizo rw'umuronko zikama imfizi y'inkoronko n'ishyamba iracumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi inzovu nyamuri ntizunze umugongo kirazira kikaziririzwa mbere uvumera mu nduru niyo sata isumba inka zirukara niya rukanika ndongozi n'indamutsa y'indizi Imana yigize inyamibwana n'ishyamu z'inyamagana mbere rwagiriza bigarama rwa mugoye isonga yasumiye iminega imutsinda ku gisagara cyandura yunga ruhimba na ruhimbarwa ku ruhembe rw'umuhetika w'umugabo utuma zijya mu itorero ingange rwayumba
yacokanye imbyeyi yewe ikukana imfizi iyo yaraye inyawera iyo zeza amahembe iyo yaraye igihinze we ko rwamo rw'indinda yehe uri inganji iyo nimbaho nshya nimero warubyibutse se iyo yari inanga bajyaga bayamamarizamo imbaho niyo mpamvu nari ntwawe zani inzoga nzaniyindi mwana wa mama tuyiture macari waruvuza cyuma rwase muzigo ranjye nzamusabi azayimpanda bizi mwana wa mama ye isimpe n'ikindi nk'umugore wanjye ng'umugore wibanze nyirabisabo nagiye kumureba nsanga ararwaye nsubiye kumusuraga amahawe nsanga ararembye muraguzi w'umutwe yaramumpebeje inurugimbu yaramumpebeje ng'umutezi w'inkarago yaramumpebeje ng'umuvubyi w'igikondo yaramumpebeje imwene rusahake yaramumpaye ng'uramumpaye mwana wa mama unsindira ibyuba n'ibyibu databujaga n'ingendo nziza mvumbe mugabo we urusuma rurenga mwana wa mama uramumpaye mwana wa mama cyo niwanga nziharira mwana wa mama nzamujyana ku isumo mwana wa mama isumo na migereka mwana wa mama urakoze cyane rero Bénoît hagize noneho nk'umubyeyi ufite umwana ashaka ko wamwigishiriza umwana gucuranga inanga cyangwa gitari amarembo arakinguye umubyeyi wibyariye umwana we akamurera akamuha uburere bukwiye akabona ko akwiriye kuba yaba umukirigitananga mwiza amarembo arafunguye burya ntawimana ibyo yahawe ongera rero wibutsa abakunzi bacu platform z'Inzora muri rusange kugira ngo n'umuntu washaka Bénoît amenya aho yamusanga bajye kuri YouTube channel tw'Inzora Bénoît bakore subscribe ubundi bandike comment ndazisoma iyo wanditse unsaba nimero ndaziguha iyo ushyizeho iyawe ndaguhamagara iyo ugiye ku zindi social media platform zose Inzora Bénoît urambona haba kuri Facebook haba Twitter haba Instagram ndumva ari ibyo bakunzi bacu rero murabona ko uno munsi twataramye karava twataramanye n'umukirigitananga akaba intore mu ntore ndabeshye bakunzi ba TV9 Rwanda rero ikiganiro ni The Talent Cage kuri TV9 Rwanda icyo nabasaba nta kindi mukore like subscribe na comment muri rusange kandi
umuntu akoresheje n'umuntu wese waba wumva ashaka kwamamaza ibikorwa bye tumuhaye ikaze kuri TV9 Rwanda ko tuzamwamamariza bishoboke. Ikiganiro The Talent Cage kuri TV9 Rwanda. Ciao naho ubutaha.